Akarere ka Rubavu ni akarere ubundi karangwa n'urujya n'uruza rw'abahatemberera. Ibitandukanye cyane nuko bimeze muri iyi minsi. Ubundi byatangiye tariki ya 22 z'ukwa gatanu uyu mwaka wa 2021. Ibindi nk'ibi byari bimaze imyaka isaga 19. Nta kindi mvuga uretse iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo n'imitingito biherekeza. Uyu mutingito wakomotse ku iruka ry'iki kirunga, kuri ubu byaje byahinduye isura, kuko muri uyu mwaka wa 2022 umutingito wamaze iminsi 3 gusa, ariko kuri ubu hiyongereye indi minsi 2 kugeza ubwo twakoraga iki cyegeranyo. Umaze iminsi 5 yose, ari nako ibyangirika bikomeza kuba byinshi mu karere ka Rubavu kugeza ubu bitewe n'ingaruka ziruka ry'ikirunga cya Nyiragongo. Amazu y'imiturirwa, imihanda ndetse n'amazu y'abaturage ya yandi asanzwe yagizwe ingaruka zikomeye. Imihanda irasatagurika, amataje arahanuka, inzu z'abaturage zijya hasi, ndetse bitera bamwe mu baturage gusuhuka kubera gutinya ingaruka z'uyu mutingito. Ibikorwa, inyungu z'abantu rusange zarahagaze. Amabanki ndetse n'ahantu hose hitwa ko hakorerwa n'abantu ariko hitwa ko ari mu mataje harafunze. MTN Rwanda mu karere ka Rubavu yubwayo yareruye itanga itangazo ko ibaye ifunze amashami yayo yose muri uyu mujyi wa Rubavu. Ibigo by'amashuri bimwe na bimwe abanyeshuri bagiye bimurirwa mu bindi bigo by'amashuri biri mu nkengero z'umujyi wa Rubavu. Ikikubwira kandi ko uyu mutingito uteje inkeke, ibitaro bya Gisenyi byimuriye serivisi zabyo zimwe zijya mu karere ka Musanze, izindi zijyanwa mu murenge wa Rugerero ndetse n'ahandi. Ibice bitandukanye by'umujyi wa Rubavu byahuye n'iri senyuka rikomeye, dore ko nubwo imitingito yabirangiye ubona ko hazabaho gusubiza hasi bimwe mu bikorwa byari bihagaze bigatangirwa bushyashya kugira ngo n'ikindi gihe byibuze bizabe bikomeye, kuko kuri ubu bigaragara ko byashegeshwe n'uyu mutingito. Tuvuze ku bikorwa remezo, reka muri aka kanya twibande ku mihanda. Kubaza uyu mujyi wa Rubavu, iyo uva Kigali ukagera aho winjira mu mujyi wa Rubavu haruguru ya station, aha uretse no gusaduka ubona ko umuhanda ugenda wika. Iyo ukomeje ukagera mu masangano y'umuhanda urenze ku bitaro ndetse uteganye n'iri shuri Ecole de Sciences de Gisenyi, aha naho umuhanda warasenyutse. Ibi byose ni umuyobore w'umusate watewe n'uyu mutingito, aho watangiriye kuri ADPL. Umuhanda wo kuri BK nawo nuko, ariko noneho wagera ahangaha kuri ADPL ukabona ko ariho koko byabanjirije. Ibi byose ntibyasiganye n'inzu zigeretse, nkaho twavuga ko yabanje ku ikubitiro ariho havuzwe cyane nko kwa Rujende, inyubako nshya yo mu Gakiriro, umusigiti wo mu mujyi ahazwi nko kwa Kanimba, ndetse n'izindi nyubako zitari nke z'abaturage. Iyo abaturage bakora mu mujyi wa Gisenyi bagusobanurira, wumva ko nabo byabatangaje cyane. Haje umutingito ukomeye ngo tujye kubona tubona amazu agenda ahinduma. Ni uriya muhora wa hariya cyaje kituruka iriya kitumuka ivumbi ryinshi cyane. Tugira ubwoba rero turiruka kiba kiba kirahubuze. Karite zagiye zihura n'ihungabana cyane cyane ni zino zagiye zihura n'uyu muhora. Kwa Rugenda bahitirira Rugenda kuko niwe ufite akabari gakomeye abantu benshi bajya kunyweramo. Iyi karitsiye ni aveni y'ubucuruzi, niyo mpamvu bahita ngo ni aveni ikomeye. Urabona guturuka hariya ku muhanda wa kaburimbo kugeza kwa Ura w'epfo ni aveni y'ubucuruzi cyane. Nkangaha bahita mu Gakiriro kuko tuhacuruza bino bishaje. Ubundi uretse imihanda yasataguritse, yewe kugeza ibice bimwe na bimwe bifungwa, amataje amwe n'amwe yagiye amenagurika. Yewe abaturage bo bavuga ko kuba amazu yasenyuka atari uko yabashaje, ahubwo ko iki kiza cyaje ari simusiga. Yewe bakitsa bati ni Imana yacyohereje. Iyi myumvire ariko ubundi siko bimeze,
kuko ibiza ntibiteguza. Kuba amataje yahanuka ndetse n'andi mazi agasenyuka, bamwe muri aba baturage bo babona ko ahubwo ari inzira iki kiza kigenda kirema, yewe ntibatinya kuvuga ko ngo babona kizaruhuka ari uko gihuye n'ikiyaga cya Kivu. Uyu musore wabahamya ko ubundi kuva yavuka yasanze mu mujyi wa Rubavu haba amazina agiye atandukanye, nkaho bita kwa Rujende, Mbuga Ngari ndetse n'utundi tuzina tuboneka muri uyu mujyi wa Rubavu. Aya mazina yo yahozeho yamaze imyaka myinshi cyane. Ntabwo twaje tuyahasanga, twavuze tuyahasanga. Amazu arimo kwangirika amazu ni menshi cyane, ahubwo n'umuyobozi wabivuze uyashobora kuba bashobora kuba atabizi atari nina, kuko ibintu biri kwangirika ni byinshi cyane. Ngaho amataje mashya ndakeka byinshi mwagiye mubibona byagiye byangirika, none se ubwo ukuntu bishobora ngo ibintu biri kumanegeka, n'imihanda yasadutse nayo iri kumanegeka, amakaburimbo menshi yasadutse yangiritse, ubwo nabyo biri kumanegeka, imisigiti siri kumanegeka, ntabwo byumvikana kabisa. Aha ngaha wonyine uyu murongo wonyine hose amazu yangiritse, inyuma noneho yangiritse, uzamutse ruguru ni amazu menshi sinakubesha, ndi kugira sinusanga inzu yangiritse. Cyane cyane no amataje yangiritse menshi yashize. Umujyi warumenyerewe nk'umujyi ushyushye, ariko kuri ubu ni umujyi bigaragara ko wakonje cyane, nta rujya n'uruza uko byari bisanzwe uretse mu bice bimwe na bimwe. Umujyi wari umujyi ushyushye, ushyushye uzamo abantu benshi, mbese wari umujyi mwiza ushyushye, none ubureba ukuntu byabaye, abantu ntacyo cyati gitaga kikajegeza kikayijegeza, kuko kabonera kugenda ibyina ikanyeganyega ikabyina ikabyina, ukajya kubona ukabona kimwe kivuye kirahubutse kiraguye. Ni igihombo gikomeye cyane kuko abantu bose bihungiye bigendeye, nta n'umuntu usigayemo, bose uri kumujya kumukoma baravuze ngo musigarane Rubavu yanyu. Ubu nake turi kwibaza turasigara hehe ko abantu bose badushizeho. Deja n'amamodoka yashize, ntiwabone n'imodoka. Ahubwo ikibazo ni uko wumva ko bavuga ngo ni abanyeshuri, kandi abanyeshuri si abanyeshuri batuma imodoka zibura, abanyeshuri babanganiye. Uretse kuba aya mataje atandukanye yasenyutse ndetse n'ibindi bikorwa remezo, hari ibice bitandukanye by'umujyi wa Rubavu nabyo byasenyutse ku buryo bukabije, aho amazu yagiye acikamo ibyobo. Uvuye mu mujyi wa Rubavu ukerekeza mu murenge wa Rugerero ukajya mu mudugudu wa Rebero, uhasanga inkambi z'abantu bo muri uyu mudugudu, aho amazu yabo hafi ya yose ubona ko yakozweho n'umutingito, nyamara bo bakitsa bati ntituzi umuyobozi mu minsi itandatu yose ishize. Ibi ariko ni nako bakomeza bavuga ko kuva bitwa bo kugira ngo umuyobozi azabagereho biba ari nk'amateka. Bari bahamutse bakutse umutima nyine, kandi nawe urabibona uko biri gukubita nawe ubwawe ukirukanga. Numva niba uri kwiruka rero natwe turi abantu, ntabwo ari twe turi kubyumva ngo dusigare tunezerewe cyangwa se twishime. Turi kwiruka tukagaruka nyuma, ariko nyine turi kuba twakutse umutima. Kamwe kirakuriramo cyose. Oya, ni uko itaka ryaguyemo cyari kiri kujyamo cyose kigahera. Muri uyu mudugudu wa Rebero bafite inkambi bise Norvege, Movezare ndetse n'ayandi mazina, ngo icyo basaba ni amazi meza, ubwiherero ndetse n'ibiribwa byabafasha muri ibi bihe bitoroshye. Uyu ni Mutwara Sibo, aragaruka kuri aya magi. Kuva kwa gatandatu ibirunga byaruka, ubu turi hano hanze, ubu ngubu nta muyobozi turi kubona ahangaha, nta n'uwo twari twabona. Ubu ngubu rero abana kuntu bandagaye ahangaha, ubwo muri make ikintu dukeneye ni ubufasha ku buryo banaduha na shitingi. Urabona ukuntu amazu hano yabaye, ni uko banaduha na shitingi tukareba ukuntu natwe twa abana bacu aho bakwijya ku misiri. Hanyuma muri rusange ubona muri make mbese birasa nk'aho twatereranywe ahangaha, wagira ngo ntabwo turi abanyarwanda mu gihugu. Ubwo niko njye naba ndi kubibona. Ikibazo dukeneye ni icy'amahema kabisa, mutuvuganire nk'abayobozi. Muri kubona inzu zose turi kuvirwa, abana bari gukunja, n'izuba riri kwica abana, rwose mutuvuganire turebe ko twabona amahema. Inzara nayo igiye kutwica, nta kuntu twose turi kujyamo, nimugire mutuvuganire.
saba abaturage gusa kuko yewe n'aba baturage ubwabo barongera gusaba leta bati iki kibazo nta muyobozi uretse umuyobozi w'umudugudu wagerageje gusura abaturage ariko abayobozi bose baje nta gisubizo baduha harabayobozi se bigeze bagera aha abantu igitifu w'akagari na chairman ariko batubwira ngo dukore raporo z'abantu z'amazu yangiritse ubwo twarazitanze ariko ntawe turabona igisubizo byukuri nka urabona hakorwa iki kihutirwa hakenewe iki murumva ko abaturage bafite ikibazo kirekire ko uyu umuntu atari mu nzu cyangwa se ntagire n'urwiherero ntabwo abatunganye ntabwo abatekanye ndetse n'ubyo no kubona ibyo kurya ubu biragoye kuko ntabwo ari kujya mu kazi bitewe n'ibi biza byateye ubwo rero ikibazo kirahari kirekire dukeneye ubuvugizi kugira ngo leta itabare dore nta shitingi nta kintu dufite anga dore turi gusakaza amasupaneti tugafata ibitanda tukigeka amasaso yacu kugira ngo tubone aho turyama narangije kuba hanze hari harimo umuryango w'abantu 11 umuryango w'abantu 11 butuvugana nta hantu mfite ho kubashyira urabona ko abaturanyi barifuza kureba nawe ubwawe wigereye mu nzu wageze mu nzu warebye ikintu nabasabaga nk'abavugizi nagira ngo mundwaneho nibura niba ari cyo midimari yatumarira midimari ishinzwe ibiza none minema bakaza bakadusura nk'abanyarwanda bakareba ibintu duhombye nabo ubwabo ntabwo ari bazanye bino biza ni kiza cyaje gitunguranye ariko baturwaneho twongere tubone ahandi hantu ho kuba none bizisandi kwibaza ahantu ndaraza umuryango ungana gutya nahabuze tukwibaza ahantu ndaraza uyu muryango ungana gutya nahabuze murabona ko hari umudamu ashashe hanze araryamye zisa ntabwo yakwinjira mu nzu nyaboneka muramutse mudukoreye ubuvugizi bwihuse tukava hano byagira byatubera byiza ariko binavuga ko bagomba kuturwanaho aya mafaranga kugira ngo nubake hano nari umusirikare mafaranga nayakuye mu gisirikari n'amafaranga ya demob bampaye ngura mu kibuga cy'indege haza kuza kugira ngo bahashyire ibikorwa remezo baratwishyura ndaza ngura ahangaha nta handi mfiteho kuba uretse ubuvugizi kandi asaba kugira ngo ibintu mundwaneho na nyakubahwa perezida wa repubulika abimenye kuko kano gahinda kugira ngo nzagashire birarenze ariyo wabonye ni ukuvuga ngo pariseri yarangije kwigabamo ibice bibiri hari igice cyo haruguru mbese uko hari umututu wavuye muntu uza muri Congo sinzi ukuntu ko nabyita nk'umukinyarwanda nuza umuferege byavuye muri Congo gutya biza gutya birangije bisatura ku mazu y'abaturanyi si njye njyenyine wahuye n'ibibiza ariko ndi umwe mu barwaniye mu gihugu iki gihugu babashije kwiteza imbere nyaboneka nasabaga Minadef ngasaba urwego rw'inkeragutabara chef d'état major wacu igihugu cyose nkagisaba inkunga kugira ngo nongere niteze imbere ne kuzaseba hano hanze nkurikije ibyo nari maze kugeraho kandi pe ntabwo afande runaka ari kuzagera iwanjye ngo abone ko nsebye nyaboneka ubuvugizi nagira ngo
leta indebeho nongere niteze imbere ne kuzaba ne kuzaya ku muhanda kujya gusabiriza nkuko ne nakoreye igihugu rwose mbese nta kindi kintu nabasha kuvuga bitewe n'agahinda ko mfite arusange twese ni rusange ariko ngice nashakaga kwibariza ku giti cyanjye nkanje iri mu musoro ku nyungu ku bukode bw'amazu ndashaka kugira wenda ngo nkundi wese mfatanyije ikibazo cyanjye n'undi mugenzi wanjye kuko uburyo ba wenda bagira ute twajya guhagarikisha bakabidukorera vuba vuba Nyirahabimana Nema ni umukuru w'umudugudu muri uyu mujyi wa Rubavu ahakorerwa ubucuruzi ndetse nkazwi nko mu gakiriro nubwo ari umuyobozi arabona ko abamukuriye hari icyo basabwa kandi gikomeye nikiza cyaje ari simusiga ntagaramaza ashaje kuko nishabubatse vuba kandi zifite ama autorisation zose zagiye ziko urumva ko nikiza cyaje ari simusiga ntagari kuvuga ngo ni inzu zishaje sibabiri gusa amasibabiri kandi yose uhereye ku isibo ya mbere y'indashikirwa ukaza ukajya mu isibo ya kabiri y'icyerekezo hose inzu zaho zose zizajye zangirika n'ubu tuvugana nanjye aho ntuye inzu yawe ubwo rero mba ntabwo navuga ngo ko ni ibintu byoroshye ntabwo byoroshye kuko niba inzu ziri kugwa zisigaje kuva ku baturage ba mbere bamaze guhunga bagiye nk'umwinshi igipangu uwo bita niyo itazakiya yimutse uwita kitubona salumu nawe yimutse abenshi bagiye bahungisha abana ubwo rero ndumva ko ntabwo ari ibintu byoroshye twakwita ngo ni ibintu byoroshye ni ibintu biri kuza bitunguranye wajya kubona ukabona inzu irasataguritse urabona uyu murongo wacitse uturutse iyo ruguru kuri ADP rugaca ku mazu urumva ahantu hose wagiye unyura mu nzu inzu yose iri hasi hanyuma urabona ari icyo ubuyobozi bwakora mu maguru mashya numva bafasha abaturage natwe batadusize nk'abayobozi bakadufasha bakagira nk'aho batwerekeza mu gihe bino bintu bitaratuza kugira abaturage bagire umutekano kuko ubu nta mutekano ubundi akarere ka Rubavu kagizwe n'imirenge itandukanye yaba imirenge y'umujyi ndetse n'imirenge y'icyaro ni imirenge igera kuri 12 aka karere karangwa n'ibikorwa by'ubucuruzi ndetse n'ibikorwa by'ubukerarugendo ubucuruzi bwambukiranye imipaka ndetse n'ibindi reka mbararikire kuzakurikirana icyegeranyo BTN irimo kubategurira kwiruka rya Nyiragongo ndetse n'uburyo ubukungu burimo kugenda buzahara bitewe n'ingaruka z'imitingito ya hato na hato